Ikaze nanone kuri uno murongo wa YouTube channel, ni Eugene Frank. Uyu munsi nje kubagezaho inkuru ya Ndabaga, umukobwa w'intwari. Ndabaga yavutse ari ikinege, akiri uruhinja se yagiye ku rugerero, asigarana na nyina, akura atazi se, akajya abaza nyina aho se yagiye, nawe akamusubiza ko yagiye ku rugerero, akagumayo bitewe n'uko nta muhungu yabyaye wo kumukura, akaba ari nta n'umuvandimwe agira wamusimbura. Ndabaga atangira kwiga imirimo ya gihungu buhoro buhoro, nko kurasa, gusimbuka, gutera icumu, gufora umuheto, kwiruka, mbese imirimo ya gihungu yose arayitoza, ayimarayo. Nuko Ndabaga ajya no mu bacuzi kwisatuza amabere, barangije barayashiririza ngo adapfundura. Nyina amubajije icyo abigirira, amusubiza ko agomba kwiga imirimo y'abahungu kugira ngo azarengere se. Aho amariye kuva mu bwangavu, abwira nyina ko ashaka kujya kuramutsa se, akamubona nawe akamumenya, ariko cyane cyane akamukura ku rugerero. Nyina arabyemera, amushakira impamba, amuha abanyabwishaza bagemuriye ababo ku rugerero, barajyana. Ageze mu rugerero asaba abahungu b'ikigero cye kumwereka umuntu witwa Nyamutezi. Abo abajije baramumwereka, bararamukanya, baranezerwa. Bukeye Ndabaga abaza se icyatumye adataha, undi amusubiza ko yabuze umusimbura kandi ko amaze kunanirwa kubera ubusaza. Ndabaga amubwira ko icyamuzanye ari ukumukura, maze agataha akajya kuruhuka. Umusaza yatekereza ko Ndabaga ari umukobwa, akumva bitashoboka. Mu kumumara impungenge, Ndabaga amubuza kuvuga ko ari umukobwa, kuko yari yizeye ko imirimo ya gihungu yose ayishoboye, kuko yayitoje bihagije. Ubwo yavugaga nko kurasa, gutera icumu, kwiruka, gusimbuka n'ibindi. Anamwizeza ko icyo atashoboye kumenyera iwabo, kuko atari afite ababimwigisha, azayigira ku rugerero. Mu guhinyuza Nyamutezi amuha umuheto ngo arebe ko yamasha, amushingira intego, Ndabaga arayihamya, amuha icumu, amwereka aho aritera. Aho yamweretse araharenza, amushakira abahungu bangana ngo basiganwe, arabanikira. Se abibonye arabishimira, yemera kumwerekana nk'umukura we, umugenga w'urugerero, aramwemerera arataha. Ubwo Ndabaga asigara ku rugerero yiga kwiyereka, imyiyereko yariho icyo gihe yose arayimenya, aba intore nziza, arashimwa, arakundwa cyane. Kubera ko yayoborwaga mu byo akora byose, akumvira, akitonda, bahoraga bamutangaho urugero rwiza, bituma atanga abandi kugabana inka nyinshi, abandi babibonye bamugirira ishyari kuko abarushije kugabana inka nyinshi kandi aje vuba, ubwo harimo n'ab'iwabo bamuzi. Bakajya bajujura ko Ndabaga abarushije kugabana inka nyinshi kandi ari umukobwa. Ababyumvise babibwira umwami, bukeye umwami aramuhamagara, amujyana ahiherereye, amubaza nimba ari umuhungu cyangwa se umukobwa. Ndabaga ikibazo kiramukomerera pe, akumva namubwira ko ari umuhungu akamurahiza akarahira, akamubwira kumwambarira ubusa agasanga ari umukobwa, biri bumubere icyaha gikomeye. Yakubita agatima kuri se wavuze ko ari umuhungu, nabwo akumva nabihakana biri bumubere icyaha gikomeye kuko yabeshye ibwami. Ndabaga biramuyobera, arashoberwa. Umwami akomeza kumubaza, undi agira ubwoba, ariko bigeze aho ahitamo kumubwiza ukuri ko ari umukobwa, kuko ari nta kundi yashoboraga kubigenza. Umwami amubwira uburyo ibye byari byaramuyobeye, kuko yamurebaga agasanga afite ingingo za gikobwa, kandi yaba arasa, atera icumu, yiruka, yiyereka, byose akabikorana ubwitonzi, nta matwara ya gihungu amurangwaho. Amubaza icyatumye yiga imirimo y'abahungu. Undi amutekerereza uburyo se yagiye ku rugerero ari agahinja, akarinda amenya ubwenge ataramubona. Mu kubaza nyina igituma atabona se, akamubwira ko yagiye ku rugerero kandi ko adashobora gutaha adafite umukura kuko atabyaye umuhungu. Ibi akaba ari byo byatumye yitoza imirimo igenewe abahungu kugira ngo azamucungure. Umwami amaze kumva amagambo ya Ndabaga, atumiza Nyamutezi, amubaza nimba umwana we ari umukobwa cyangwa niba ari umuhungu. Nyamutezi nawe abanza kujijinganya nk'umukobwa we, ariko kuko byari ngombwa kuvugisha ukuri, abwira umwami ko ari umukobwa. Abajije icyatumye ashyira umukobwa mu itorero ry'abahungu, asubiza ko ari uko yari amaze kunanirwa kubera ubusaza, kandi agasanga umwana we yari ashoboye imirimo ya gihungu. Umwami yaramuhumurije, yiyemeza kumusezerera agataha, amuha inka nyinshi, ariko asigarana umukobwa yari yaramuhaye. Nyuma aza kuba umugore w'umwami w'inkundwakaza. Kuva icyo gihe umwami aca iteka ko ibinege bitagira gikura bizajya bisezererwa bigataha nta yandi mananiza. Ngayo nguko ay'umukobwa w'intwari Ndabaga wize imirimo y'abahungu kugira ngo ajye gucungura se ku rugamba. Ikiganiro nk'iki.